Bakristu bavandimwe, Nyagasani Yezu nabane namwe. Njye nitwa Jean Pierre Urukundo, ni njye dukomeje kubana hano kuri televiziyo Kiliziya Imwe mu kiganiro cya Tumenye kandi twigire ku mateka y'abatagatifu. Turebera hamwe ibintu bitandukanye, ariko muri iki kiganiro tureba amateka atandukanye y'abatagatifu twizihiza muri Kiliziya Gatolika. Uyu munsi ndagira ngo turebere hamwe amateka ya Mutagatifu Genoveva. Mutagatifu Genoveva yari umubikira, akaba ari umurinzi wa Paris, umurwa mukuru w'Ubufaransa, Paris. Yavukiye i Nanterre mu myaka ya za 422. Ibyo bitwumvisha ukuri kw'iri jambo rya Mutagatifu Pawulo ngo muri iyi si Imana yitorera ibikoresho bidashoboye kugira ngo ikoze isoni ukwikuza n'ukwirarira kw'abantu. Mutagatifu Genoveva afite imyaka 7, umwepiskopi wa Auxerre, Mutagatifu Germain, aza gusura ababikira b'i Nanterre. Inema y'Imana ituma arobanura Genoveva mu bari baje kumusanganira bose. Nuko abwira ababyeyi ba Genoveva ati: mujye mwita umuhire umunsi mwabyayeho uyu mwana. Abamarayika igihe avutse bavugije impundu. Imana yamugeneye ubutumwa bukomeye. Nuko abwira Genoveva nawe ati: mwana wanjye, urakomeza umutima ufite wo kwiha Imana, uyiringire kandi cyane, izaguha intege n'ubutwari bwo gushobora icyo igushakaho. Kuva ubwo Genoveva amera nk'uwihaye Imana burundu, acika rwose ku bisamaza abato, aruzi ko byamubuza kuba uw'Imana. Yihata imigenzo y'ubukristu n'iy'ubutagatifu yimazeyo. Kuganira na Yezu na Mariya n'umumarayika murinzi byamurutiraga ibindi byose. Amaze imyaka 14, umwepiskopi wa Paris amuha umwambaro w'abihaye Imana. Ababyeyi be bamaze gupfa, ava i Nanterre ajya i Paris ku mubyeyi we wa batisimu, aba ariho aba, yihata noneho ubutagatifu atiziganya. Ukwibabaza kwe gutangaje kubonekerwa kwe kwa kenshi, ibitangaza yakoraga byose abantu babirengagaho, nyamara baramwanga. Shitani iramurwanya cyane. Mutagatifu Germain agomba kugaruka kumusubiza icyubahiro n'urukundo abantu bari bamufitiye mbere. Ati: aho muzi ko uyu mubikira yatorewe kuzabakiza? Koko rero bidatinze icyago Atila witwaga ikiboko cy'Imana atera Ubufaransa arabuyogoza. Genoveva ati: nimwihane ibyaha byanyu mubihongerere mukomeje. Nuko ababwira ko Atila atazanagerageza gufata Paris. Biraba koko. Genoveva apfa amaze imyaka 89 ku itariki ya 5 Mutarama muri 512. Ageze mu ijuru akora ibitangaza biruta ibyo yakoraga akiri munsi. N'ubu muri kiliziya ya Mutagatifu Stefano i Paris, imva ye iracyahabwa icyubahiro gikomeye. Mutagatifu Genovefa ni umwe mu barinzi bakuru b'Ubufaransa. Genovefa mutagatifu, udusabire. Byakusanyijwe.